rwose ariko cyane nibanda Amerika Bishop Habineza bazamukurikirane neza neza kuko Habineza bamushyire muri forum ahubwo dore ikintu wasaba kumujyana wumve bamushyire muri forum ehe muri ambassade y'u Rwanda muri Amerika yo kumenya abanyarwanda abadiaspora b'abanyarwanda akabari kuko afite inyigisho nziza kandi zatuma abantu babasha kuva ibuzimu ariko bamwishye ndeba bamwishye ndeba ubwo yigendera gutyo ninge wabibonye muri bakubanje hafi ya bose ninge wabibonye umuturanyi wanjye abwira abana ati nimumwice ni umurozi kazi ni mubi ni muteme ni mugire gute arabivuga akabivuga gutyo avuga ati ni muteme bakubita inkota ya mbere bakubita impiri ya mbere ndeba rero barafungwa amaze gufungwa arangiza imirimo ye yari yagenewe imyaka ya 12 y'igihano akora n'imirimo simba y'igifungo mwabonye ko yampobeye cyane na famiye ye nigishijwe kubabarisha ubwo bahamwikiye ndimo kureba imbabazi ni amahitamo nk'uko ushobora guhitamo uti ntabwo ndi bwitera icyuma kandi icyuma uzi ko gikeba mwana we niko kundese mutu hajya ngo niwe muto mutu niwe muto agere njye mushaje yari mushaje arashaje none se ubu umwaganye he bagiye ati niwe mukuru ko ajya umaze nitwa Kayumba Edouard akaba muri abaturage bahangaha turi abaturage baha mu yumbu mze dusangiza ubuhamya bwawe ubwo bw'icyo umva wasangiza abantu kuri Habineza uramuzi n'abaturanyi banyu kuva kera wamubonye niki wamuvugaho namubonye rwose namubonye nta kindi kintu namuvugaho kibi yavukiye hano arirwa hano mbese ubwana bwe bwose ntari birye nta gahinda ke rwose ari umwana mwiza ukunda abantu kandi natwe tukamukunda ariko nyuma aho byageze kugera aho ngaho sinahaboneka kubera bira bya jenoside tujya gufungwa ubwo inje ntabwo nongeye kumubona ubu nibwo bwa mbere mubonye kuva 2005 kugeza amagingo n'ubu mubonye yagombye kunyibwira ko namuyobewe ntakimwibuka rwose asanzwe ari umuntu umeze neza cyane kandi ukunda abantu uko adukundaga n'ubungu niko atubonye aradusuhuza ndetse aranyibwira neza nigeze kumva akomoza ku kuba yarababariye abamwiciye bo mu muryango we uri mu bo yababariye uri mu bo yababariye njyewe mze dusangiza ubwo buhamya kuko sosiyete nyarwanda turabizi uko bimeze tuzi kwiyubaka ku bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda nyina bamwica nari impaye nta bushobozi bwari mfite bwo kumutabara nta bushobozi nari mfite bwo kuba nagira ikintu nabivugaho ariko bamwishe ndeba ubwo yigendera gutyo mbese igitero cya mbere cyaje kiza kumwica ni natwe twagikumirira uburihe turabwira tuti umuntu ntawuhari ikindi gitero cya kabiri cyaje kumwica cyaje ntahari ariko ndi bugufi numva bavuga ngo bongeye kugaruka kwa Kanyamurera ngo kuza gushakisha umugore we ubwo ndamanuka ubwo nasanze bahagaze hirya hariya mu rubi rwa hirya hariya mwagarutse imodoka ubwo bahamwiciye ndimo kureba nta burenganzira nari mfite bwo kumutabara ngo mbe navuga ngo gutya na gutya kuko natwe iyo wajyaga icyo uvuga wagomba kuba wanahakwa yego wamubonye yariyubatse ndetse nawe warababariwe uri muri sosiyete igihano cyararangiye imyaka 12 muri gereza yego ku bwawe urumva ni butumwa kibikwiye guha abantu badukurikiye bari ahantu hatandukanye abanyarwanda kubana kw'abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda umukuru w'igihugu ahora avuga
wowe urabutangaho ubutumwa ki ni rwose ubutumwa natanga rwose ndasanga igihugu cyacu dufite umutekano kandi nkabashimira uriya mubyeyi wacu nyakubahwa Paul Kagame wakoze ubushakashatsi bwo kugira ngo abanyarwanda bose biyuzuze babe bamwe yashyiraho ubwiyunge bwunga abanyarwanda birahamwa rwose mbese bibihame mu banyarwanda kugeza nabwo ubu rero tugihumeka umwuka w'abazima kandi tugitekereza kuti igihugu cyacu gifite umutekano kandi cyagize neza kugira ngo cyumvikanishe abanyarwanda bature mu rwababyaye umuntu waba afite ibitekerezo bitumva neza ukwiyunga kw'abanyarwanda kwibona nk'umuntu umwe nk'abanyarwanda cyangwa se watekereza gusubiza igihugu mu kujyana kw'abanyarwanda nicyo wamubwira ubu rwose njyewe nicaye hano nabango ntanakabeho navango ntakabeho rwose kuko igihugu cyacu gifite umutekano dufite umuyobozi mwiza natwe ubwacu twirindira umwiryane nta muntu watuzanamo amacakubiri ngo tubimwemerere ahubwo rwose tugomba kwihutira kugeza mu nzego z'ubuyobozi uwo muntu bakamushakashaka ariko rero nta n'ugomba kuboneka kuko njye nabibonye kuko abantu bose tumeze neza tububahana dushyira hamwe mbese ikibonetse cyose turatabarana mbese ubu ngubu rwose turi mu gihugu cya perezida turi mu munezero tubikesha umubyeyi wacu nyakubahwa Kagame hari icyo wavuga kindi dusoza yewe ikindi nasozerezaho rwose nashimira ubuyobozi bwacu ko bidufitiye umutekano mwiza kandi nakongera nkashimira Imana yahaye yavugiye mu bayobozi kugira ngo batuyobore neza tugire umutekano usesuye nje n'ikindi nabona njyewe nabona uriya mubyeyi wacu nyakubahwa Kagame rwose ari nk'icyo ntegeka cyangwa misabi n'abanyamasengesho burya basabye ni basabye Imana nje nabona uriya mubyeyi ko agomba kugumaho ntazagira aho ajya urakoze Niko nkuko ushobora guhitamo uti ntabwo ndi bwitera icyuma kandi icyuma uzi ko gikeba cyane nkuko utagwa mu mazi uyareba ngufi abahe mu cy'umuryango wanjye ndabazi Imana babonye ko nabashuhuje kandi ngiye wabibonye muri bakuru banjye hafi ya bose ni njye wabibonye umuturanyi wanjye abwira abantu ati nimumwice ni umurozi kazi ni mubi ni muteme nimugire gute arabivuga akabivuga gutya avuga ati nimuteme bakubita inkota ya mbere bakubita impiri ya mbere ndebe rero arafungwa amaze gufungwa arangiza imirimo ye yari yagenewe imyaka ya 12 y'igihano akura n'imirimo simba y'igifungo mwabonye ko yampobeye cyane na famiye ye nigishijwe kubabarisha amen amen no mu buhamya mfite ari nabo batumye njye muri Amerika nuko ngira ubuhamya buvuga ngo twibuke tubabarisha akenshi mbere yuko naje ubu ari gihe nazaga kuri moto akayihagarika akahita ajya kungurura umutobe wa mutobe upfunduye akanywa nanjye akama nkanywa mukasangira umutobe kuko twawe nasanze mbwira ati narakirijwe nsenga byiza cyane wanamubajije ngo mbese aracyasenga rero ntabwo ari urugendo rworoshye imbabazi urazitanga ugahura n'ibindi bibazo bigeragezo bindi bikubwira ati wa muntu amubabariye iki nibaza ko yari igihe yigeze kuzana utuntu tw'udukimbirane gato barongera baramufunga ariko barongera baramufunga bamubwira bati nimba utazazana ikibazo nta kibazo nk'umukuru wanjye yambazaga ati kizima nuko wamubabariye amen imbaraga zo kuba muntu yakwihorera zifite ariko ntabwo ariko twahamagariwe
na president Twatunguwee kubivuga kuba narandagendeye ku birenge bya bishop cyana wigisha umwe n'ubwiyunge turimo turakora ibintu byinshi nabanje kubabarira nk'umuntu nyarwanda nongera kubabarira nk'umukozi w'Imana cyo rero kubabarira ntago mvuze ko ari itegeko nubwo ryabitegeko ariko namahitamo uvuga uti kuko utarushye umutima wanjye umuntu runaka ndamwabarira bishop doctor Jean Claude Habineza nisoma rikomeye cyane ko ni imfubyi ku babyeyi b'umubiri bombi ariko si imfubyi ku gihugu no ku Mana ko yabateye intambwe rero akumva ko umutima we wabuhotse akababarira ibyo byonyine ubwabyo ni intambwe ikomeye kuko gereza zo mu Rwanda zuzuyemo abantu tutashobora kubara kubera igifungo bazira Jenoside yakorewe Abatutsi bamwe bakinagira imitima no gusaba imbabazi bakumva batasaba imbabazi tutibagiwe ko nabagize ubutwari bwo kwemera hari n'abandi rero bagize ubutwari bwo kumva ko baguye mu cyaha bakigwamo bakigushijwemo n'ubuyobozi bubi bwari buri icyo gihe muri 1994 baravuga batari ko dukomye amashyi kandi mu Kinyarwanda bavuga ngo ukomye amashyi ntibakwitaho rero abo nabo ntitwabura kubashimira kuko iyo umuntu yaguye mu cyaha yakagwa mu ikosa agakosa ariko akumva ko umutima umukomanga bibiri bavuga ngo iryo jwi wumva rigukomanga uhita uryemera ku kanya abaheburayo 4:9 haravuga ngo uyu munsi numva ijwi ryayo ntibinagira umutima ngiye umutima n'umuryango we muri rusange mwabonye mukuru we mwabonye umugore wabo mwabonye abana bamwita papa wacu nibyo kwishimira rero turamushimira kwa kundi igihugu cye agakunda abanyarwanda tunamusaba ahubwo na ambasaderi wacu w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa ambasaderi w'u Rwanda aho bari ku isi hose rwose ariko cyane nibanda Amerika Bishop Habineza bazamukurikirane neza kuko Habineza bamushyire muri forum ahubwo dore ikintu wasaba kugira ngo bamushyire muri forum muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika yo kumenya abanyarwanda abadiaspora b'abanyarwanda akabari kuko afite inyigisho nziza kandi zatuma abantu babasha kuva ibuzimu bakagira rero kuko we aziyo yavuye azi naho yerekeza rero ndumva aribyo navuga kandi n'abagiye ubuzimu tubasabe kuva ibuzimu bagiye ubuntu u Rwanda ni ubuzima u Rwanda rwubakitse kandi hari abantu bagenda bakabajya mu matwi bamwe na bamwe bakavuga ngo baba u Rwanda intambara muri nyungwe baba ibintu nk'ibyo jeskiza udupangu cyogere mu nkumwe wagwe rero atubiye intwari ya urumva rero oya ubundi umuntu yaravuze ngo imbwa yitwa imbwa intambi ikaba intama umuntu akaba umuntu imbwa yitwa rero buriya iyo umuntu avuzwe nk'umuntu abantu bakababare rero Bishop Habineza tumuvuge nk'umuntu ko umuntu ufite umuntu nyamuntu n'umuntu ugira ubumuntu kandi akumva ko natsitara ino ry'iburyo n'iry'ibumoso ribubyumve rero niwe muntu nyamuntu kandi rwose turamushe Bishop turagushimiye ntabwo ari amarangamutima yuko turi kumwe ngiye mvuga umuntu ahari n'ahatari kuko buryo uvuze umuntu nakubwira ngo kana ninkubwira twicaranye kuri chipusi na chicken twicaranye nzaba ndimo ndakeza chicken kuko twicaranye ariko umuntu nakubwira ngo Claude yarakuvuze neza Claude azaba gukunda rero umuntu usukubwirira neza akagukunda aho ngaho ahubwo ni wa wundi ukuvuga aho utari abantu bakaza kuvuga ngo kana karagukunda mu by'ukuri jyewe ndagukunda shingiye ku bikorwa byawe byiza utugaragaza ku Banyarwanda nk'umwana w'u Rwanda Imana iguhe umugisha I love you so much my bishop